Hello banyarwanda ndabaramukije cyane nitwa Marcel Rutagarama nkorera Arabie iyo mfite umwanya nduhutse nkurikirana Yago TV show. Ni kuri Yago TV show turi kumwe n'umusaza reka mwita umusaza mu gakino cyangwa se muri sport hano mu Rwanda nawe nditwa Marcel Rutagarama ikaze. Murakoze cyane. Tangira rero wibwira abanyarwanda hari igihe ushobora kuba witwa Marcel Rutagarama ariko ufite n'utundi tuzina ku ruhande. Andi mazina wenda waba waragize muri kano kazi ni ayahe? Ayandi mazina nagize nayo ngayo ababyeyi banyise nitwa Marcel Rutagarama mvuka mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Mugina ndi umugabo wubatse ufite umugore n'abana batatu. Turakwakira rero reka tumenye ubuzima bwawe aho wavukiye urahatubwiye ndetse na marital status yawe turayimenye ariko reka tumenye ubugimbi bwe wavutse ute. Hari uwo duhetse kuganira n'abazani wavutse ute ati navutse mfite ibiro bitanu wewe wavutse ute wavutse wumva cyangwa wakuze wumva uzaba umunyamakuru cyangwa waje gusanga ari impano Imana yakugeneye? Murakoze. Ntabwo kuvuka kwanjye ntabwo nigeze ntekereza ko nzaba umunyamakuru nanatukura ntabwo nigeze mbitekereza gusa nakuze nkunda kumva radio Rwanda cyane cyane kuko niyo ariho mu myaka yanjye navutse muri 72 mvuka mu muryango uringaniye utari mu gikene cyane utari no mu gikire cya kindi cyo mu bipangu bihambaye gusa ariko urumva mu cyaro cyo hambere twabaga turi abantu bifashije iyo wavukaga ku mubyeyi woroye amatungo amaremare n'amagufi nta buremenere bari kukurihira mu ishuri mukamutarigezemo uburara mukamutarigezemo ukeneye ikintu ngo kiburure umwana cyo gihe uwo muryango cyo gihe muri iyo myaka bagufataga ko muri abana wenda bo muryango wifashije. Hanyuma Marcel Rutagarama yavukiye mu muryango w'abana bangahe? Abana 8 mvuka gatanu bose muri genocide barapfa nsigara jyenyine. Reka maze nkubwire ngo kondorira cyangwa se Paul kandi warakomeye wabaye n'umugabo ibisanzwe nta uwo byarebaga muri 94 kugira ngo nanarokoke na mahirwe ushobora no kurokoka gutyo ukabubona byinshi ukabona umuntu aravuga ukabona umuntu aragenda ariko wenda afite ibindi bikomera bafite haba ku mutima wenda haba no ku mubiri. Marcel Rutagarama ubugimbi bwe rero ubugimbi bwe gukurira mu muryango wakuriye mu muryango w'abakristo cyangwa wakuriye mu muryango utari abakristo? Nakuriye mu muryango wa gikristo ukunda gusenga nkunda nkura nanjye ndi umuntu ukunda gushaka kumenya ari nabwo muri secondaire nanjye numvaga ashaka kumenya kuko nizeye kuri secondaire kuri apase hano mu mujyi wa Kigali hari mu badivantise nkura numva nanjye mbona abantu baririmba muri korale nkumva nanjye naririmbamo ariko kubera ko atariho nari naravukiye ataryo dini ryanjye kandi ababyeyi banjye bakunda idini navukiyemo bakumva ko ariho naguma nanjye numva nagera ku ishuri akaba aribwo mbikunda ariko nasubira muri vacances nkasubira mu idini nakuriyemo. Hanyuma rero wakuze wumva uzaba iki? Buri muntu agira inzozi iyo ageze mu myaka yo kumenya icyiza n'ikibi hari ibyo abakinisha umupira agakinisha insinga agakinisha iki wowe wakuze wumva uzaba iki? Ntabwo nakubwira ngo nakuze numva nzaba iki ngiki kuko buryo uri umwana uburota ibintu byinshi cyane ejo ukabihindura kenshi kuko burya ubunanahuzagurika ntabwo avuga ngo nashatse gukura numva nzaba wenda muganga se aho naba nkubeshye nakuze mvuga ngo gusa icyo nibuka cyo nakuze nkunda nkina karere nk'abandi bana bose bo muri za primaire bya bindi mwakina murangije kwiga nimugoroba mutashye mugakinamo ibintu byo mwagera mu nzira ebyiri zitandukanye mukavuga muti abo hepfo dutwara baruguru gutyo mugakina umupira wo mu muhanda wa karere nuwo ngo nikundiraga ariko se nakubwira ngo indoto zanjye zari iki n'iki kuko haba hariho iyo ukiri umwana wo muri iyo myaka 8, 10, 12 kugeza wenda no kuri 15 burya haba harimo no guhuzagurika utangira kwitekerezaho iyo wageze muri za secondaire wageze mu yisumbuye wageze muri kaminuza ni utangira gutekereza ngo nzaba iki n'iki ariko nibwo ubutangiye gufunguka amaso ariko nkiri umwana ntabwo nakubwira ngo narotaga ibi n'ibi. Wisobanukiwe ryari rero? Nisobanukiwe ubwo natangira gutekereza itangazamakuru muri za 1999 icyo gihe
ariko byo byari bina kubitanye nuko twari tuvuye no muri genocide yakorewe abatutsi nakaza ari nagakeya ndavuga nti ahantu natekerezaga ntari ko mu bintu nakundaga kubera ko nari nakoraga muri ONG y'aba interprete nari umwe interprete n'aba umwe interprete muri ONG imwe noneho akenshi hari imyaka yigeze kuba abantu bakumva ko kuba uzindimi nzigi France n'ikinyarwanda nshora ko guhindura kimwe mu kindi ugahita wumva ko hari igihe cyabayeho kumva ko wabihuza n'itangaza makuru ni muri uru rwego nanye nahise ntekereza kuvuga ngo wajya mu itangaza makuru biranampira muri 2021 saba kazi mu cyahozo kitwa Orinforo wari bwo arabiye ubu ngubu nkoramo ngira amahirwe nkuri kizamini ndatsinda mu munyamakuru gutyo icyo gihe ubwo umuntu yavuga ko wari warabyize cyangwa no kubikunda ndetse no kumenya urwo rurimi no kuba wahindura kuba nari narize indimi muri kaminuza nize kwigisha ikinyarwanda n'igifaransa muri kaminuza ubwabyo nibyo byarasunikaga hari uburyo nari narize numvaga ikinyarwanda nkimetereza neza n'igifaransa nkimetereza neza nabwo wagerekaho no kuvuga ngo wabyigisha muri secondaire ubwabyo byaguhaga imbaraga biganahuza n'icyo gihe twa tugezemo kivuga ko umunyamakuru ari umuntu w'izindimi byasaga nkaho kuko nta n'ishuri ry'itangazamakuru ryakaje ku buryo navuga ngo nari kubyigama ariko iyo riza kuba ari hari niyo faculty nari kuba naragiyemo ariko icyo gihe kuba nari narize kwigisha ubwarimu kuba narize kwigisha indimi ugabye byonyine numvaga bisunika kuba najya mu mwuga w'itangazamakuru cyane urinjiye rero urinjiye ku myaka yawe ingahe byari bimeze bite uranditse baragufashe ubaye umunyamakuru ubonye akazi bonye akazi muri 2021 mu kwezi kwa kane ndakeka ninjira n'ikiganiro kitwa urubyiruko rw'u Rwanda ariko ku rundi ruhande mu ishami rya sport mumbabare mu ishami rya siporo hakabamo icyuho cy'abanyamakuru bake bitewe n'uko hajyagamo ababikunda twari turangije icyo gihe nasanzemo abanyamakuru ari bake bakoraga ibyo bya siporo kandi radio mu gihugu yari imwe yakoraga ibyo bintu byo kogeza imipira yari imwe ari Radio Rwanda bakenzi banye nasanzemo ari Kajugiro Sebarinda ari na Yves Bucyana pati tubonye umuntu umujene ushobora kuba yadufasha ari nkiri umusore ntarasaza birumvikana noneho numva nanjye ndenterese cyangwa nanjye numva ndabikunze kuko nari nsanzwe nkunda umupira 2021 2021 ubwo ngubwo biragusaba gukora imibare fata kuvuga navute muri 72 nubona ukora imibare sinzi nari mfite hafi nka 30 ningahe gutya ngaho hafa ningahe subirimo simbizi ni 20 kuko 2021 ni muri 20 aho ngaho nari nkira gasore kumugira igiri uburinje rero amafaranga ya mbere wahembwe cyangwa se uburyo byari byifashishije gihe ushako uyu munsi uvuga uti nahembwe 100,000 ariko icyo gihe yari amafaranga menshi nahembwe 50,000 ariko icyo gihe yari amafaranga menshi 2021 n'igihumbi bwacyo cyari amafaranga menshi ntabwo twahembwaga menshi icyo gihe gusa nziko bwa mbere nahere mu 60,000 na ariko bagenzi banye nasanze hariho abari barahembwe za 20,000 abandi barahembwe ndetse n'ibigori abandi barahembwe ibishyimbo umuceri gutyo byari bihe igihugu cyari kishakisha nacyo ubwo birumvikana ko namwe ubwanyu mwari mukiri nko mu cyaro gushora ko waruragiye nk'inka ahantu furani ntazi simbizi ariko nkurikije uko nkubona n'igihe n'igihugu bwacu cyari kishakisha yewe n'abayobozi bakuru icyo gihe mpamya ko bari bagihembwa ifunguro amafaranga yarataraba menshi icyo gihe ariko genzi ko njyamo muri 2021 amafaranga yaratangiye kuboneka ku buryo ndi mu ba mbere babonye umushahara kandi bwo ndi mu bahembwaga neza icyo gihe hanyuma rero wowe urinjiye uracyari muto uri umusore urinjiye utangiye guhembwa 60,000 mu gihe abandi bari bagihembwa ifunguro bamwe mu bahembwaga ifunguro se urabibuka oya nabo naryo ryari ritanye kugabanuka urumva 2021 abarihembwe muri 94 95 kugeza muri 2000 hafi urebye aho ngaho
ariko ubwo urumva guhembwa ibiribwa byari bitanye kugenda bigabanuka n'igihugu cyari kigeze ahantu kivuga kiti tutangire dushake ibituvuye mu maboko dutangire dushake nibuka ko igihugu cyari gitanye no kugenda kivuga kiti dusezere n'amawenije yakoraga mu gihugu cyangwa imiryango itegamiye kuri leta bitazamugaza abanyarwanda icyo gihe bagahora bumva ko bazahora bagaburirwa n'amahanga ndumva politiki y'igihugu cyo gihe yaritanye guhinduka ku buryo na za ministeri n'ibigo bya leta nabyo byari bitanye gushakisha uburyo byabone amafaranga guhemba abakozi babyo kandi avuye mu banyarwanda icyo gihe ngirango n'abacuruzi bari batangiye icyo gihe gahunda zo kujya basora icyo gihe byari bisobanuye iki rero kuri Marcel Rutagarama uhembwaga 60,000 agitangira umushahara we wa mbere akazi ke ka mbere sinzi rimwe ariko ka mbere wende wari ukoze nk'uko bivuze ati nakoze muri karaka kabiri byari bisobanuye iki rero ku muntu nkawe mu gihe abandi bari bagihembwa ifunguro uhembwa amafaranga abandi bo nta bari bagihembwa ifunguro twese twahembwaga umushahara w'amafaranga kusanze ko nari mu bahembwaga neza cyangwa se bageragezaga guhembwa neza ariko icyo byari bivuze kuri njyewe byari bivuze kwishima cyambere cyo sinari umushomeri kandi icyo gihe hari bagenzi banjye twari twariganye bari bakira abashomeri byari bivuze ko numva ku ruhande rwanjye nari nezerewe kuba ntari umushomeri nari nezerewe ko icyo nkeneye kwigurira urumva n'ibya myaka ubukira umusore ushaka ushora kwinjira mu kabari kwigura icupa kandi nico kintu cyambere biri mu bintu bya mbere binezeza abasore muya akigimbuka biri mu bintu bimunezeza kuba wakwinjira ahantu mu iduka n'ureba abantu urebera abantu barimo barya kamushikake ngo nawe urebere cyangwa se ngumira amazi ukavuga uti nanjye nshora kukikomandira icyo gihe kuri gihe byari byishimo mu gikuri hanyuma winjira ni ikiganiro urubyiruko rw'u Rwanda abo wasanzemo base barinda bati tubonye undi mujene tubonye undi mujene icyo gihe urubyiruko rw'u Rwanda ni ikiganiro cyamenyekanye cyane kuko cyarabustinze n'uyu munsi bimwe mu birango by'iki kiganiro urubyiruko rw'u Rwanda zamenya gusoma u Rwanda rw'ejo ni ikiganiro cyamenyekanye cyane wakoresheje iri banga cyangwa ukinjira muri icyo gihe byari bimeze bite ujya wone ya bwa mbere tubwire uko situation yari yifashe nagize amahirwe kubona umwarimu mwiza icyo gihe witwa Mugabo Justine ngira ngo ubu afite radio na televiziyo byitwa Isango Isango Star niwe wakinampaye kuko yari umuyobozi wanjye unyobora niwe wanyoboraga direct arambwira ati hano tuhafite ikiganiro kitwa urubyiruko Rwanda ati ndabona mu byo dushora kuba twaguhaho gatangira kuko icyo gihe winjiraga muri radio Rwanda winjiranagamo n'inshingano zo kuguha wagomba kuba ufite antenne ibyo bita animation kujya kuri antenne ukajya ubwira kwanema abaturage nukuba ufite ikiganiro ku ruhande ngirango n'ubu ngubu nako bimeze tugira za antenne ariko tukaba dufite n'ibiganiro dukora ku mpande bwenda birenze kimwe icyo gihe ninjira Mugabo ambwira ati dore uzajya ukora usibye antenne uzajya ugira uzajya ukora n'ikiganiro kizajya gitambuka buri wa gatanu saa munani kitwa urubyiruko rw'u Rwanda kandi kigomba gukorerwa kuri tele ugahurwa n'urubyiruko rw'abanyarwanda bakakubwira imibereho yabo ya buri munsi bakakubwira n'intumbero zabo mu myaka iri imbere aho bagana ni hehe uko igihugu kibifuza ni gute nuko nguko cyari cyubatse mu by'ukuri n'ubu ngubu ngira ngo nako kicyubatse usibye ko gusa ubu ngubu tugiramo akantu ko kuganira ingingo y'uyu munsi ibyo byabwenge indazitifuzwa ibintu nk'ibyo byose tugomba kugiramo ubu ngubu tukongemo akantu kitwa ingingo y'uyu munsi niko ikiganiro ubu kijya mu kiganiro kitwa amahumbezi ni kimwe n'igice cy'ikiganiro kitwa amahumbezi gitambuka buri wa gatanu kuri Radio Rwanda saa munani minota icumi kigasubiraho saa ku cyumweru saa tanu z'amanywa hanyuma icyo gihe rero icyo gihe Marcel Rutagarama abarinjiye aratangira avuga ati reka nubake publike yanjye ikiganiro kiratangiye kirakozwe uragikoze ushyizemo utuntu dushyashya abantu kumenyekana kuvugwa hanze cyane icyo gihe ubwamamare ngira ngo ni naho bwahereye sinzi ko ari uko nguko gihe nabivuga yewe mbishyira ko icyo gihe wenda ari uko radio yari imwe mu gihugu yari Radio Rwanda ariyo mwese mwumva noneho wakubitiraho ko icyo kiganiro nibyo koko cyari gifite n'ubu ngubu kiracyafite audience nini kuko ni ukuri kuba mu cyaro tuba tuganira ni ukuri kwabo ni ukuri bakuganiriza uburyo
aba ahinga uburyo yorora kuganiriza uburyo ashora guhera ku kintu gitakagera ku kintu kinini nacyo nkuna gushimira uru rubyiruko rwo duhukunda kuganira n'abantu bata baguha amasomo ya yandi na utekereza uvuga uti ushora kuba mbarusha wenda kuba naraciye mu ishuri ariko kubyerekanye no gukora bari abahungu n'abakobwa baraturusha kuko akwereka uburyo ashora guhera ku kantu gato kakamujyara ikintu kinini uribaza umusore ushobora kukubwira ati nakwiyubaka ntabwo ari abantu benshi cyane muri iki gihugu bashingi ahagurutse inzu hasi akayubaka akayisakara akanayitahama ariko ubu aho bigeze angashima ko umusore w'umucyaro cyangwa umukobwa ashobora kumbwira ati mfite inzu hariya y'amabati 20 nangahe niyubakiye ntabwo ari abantu benshi cyane nawe ushobora gusanga wo ukoreye umushahara akakanywa kubwira ngo tangira muri 2020 turagushaka kukubona muri 2025 ufite inzu yawe ubatse sinzi ko nabasore cyangwa abakobwa bake cyane babikora naho ibyo kumenyekana byo nteka ko ari uko yari radi imwe noneho ukora iki kigano cy'urubyiruko noneho wakurikiraho n'umupira nabwo muzareba umupira burya kogeza umupira bigira audience nini n'ubu ngubu abantu babagenda mu mataxi ugasanga umupira ni buriho bafunguye bose baranumvisha n'abatawukunda wenda ariko ngira ngo naho ngaho nta bundi bwamamare bundi bwazi aho ngaho nkeka ko ariko radio yari radio imwe icyo gihe ariko no kugerageza wenda gukora ibyo ukora ukagira abayobozi beza bahora bakubwira bati bongeramo iki kirungo ejo bakakubwira bati iyo biza kugenda gutya byari kuryoha kurushaho ukagira abayobozi beza wenda bataguca intege bakakubwira bati uyu munsi wakoze neza ku ka message ukakabona nanaboneho mbashime cyane abayobozi nagiye iteka mpura n'abayobozi beza bakakubwira bati kwandikira ka SMS burya nta kintu kiryoha nko kubona umuyobozi wawe yakwandikira kubwira ati iki kintu wakoze cyari cyiza ntatinya no kubwira ati ariko ubutaha cyaba byiza kurusha wongeho akana kanaka gutyo buri munsi bigahora ari urugendo bigahora ari bishya ari bishya ari bishya ngira ngo wenda nicyo cyamfashije kugira ngo mwebwe bibe byitwa ibyo byuko ari ubwamamare ariko gihe singe mbibona ko ari ubwamamare ufite antenne yawe ariko noneho winjiye no mu gisata cya sport igisata cya sport rero winjiramo umupira wa mbere cyase match ya mbere ushobora kuba warogeje wabuyibuka bo ibari myinshi cyane uba warakoze ariko nibuka ko ari Rayon Sports na APR cyo gihe ariko ntabwo iyo match nzi ko yari yarebwe n'abantu benshi kandi match zarebwaga n'abantu benshi hari kuri Stade Amahoro cyo gihe cyo ndakibuka cyo ndakibuka nibuka yera ko yari Rayon Sports na APR cyo gihe byari bimeze bite ujya noneho kogeza umupira bwa mbere ibintu tarusanzwe umenyereye wikorera urubyiruko rw'u Rwanda ariko kumva ba rujugiro ni Sebarinda ba Sebarinda kajugiro Sebarinda ukumva barabikora training wazikuye he wagiye gute kuri mikro kugira ngo wogeze umupira bwa mbere gutinyuka mikro bwa mbere ni na mikro no icyo gihe twe dukora ibizamini hari kizamini baguhaga cyo kubanza ugasoma bakaguha bagategura ama texte abiri texte wenda irimo nk'itangazo ry'umuntu wataye nk'ibyangombwa baguha nkate bakaguha na texte y'urupapuro wenda rwa FP bashyize mu Kinyarwanda bati soma twumve urumva sinzi nibyo bizamini nibaho mukora wenda mwebwe mujya muhura nabyo ariko twebwe icyo gihe nibyo twakoraga ugasoma bakumva ijwi ryawe bakavuga bati uyu muntu byaba byiza akoze muri iki gice yaba mu biganiro yaba mu makuru yaba ariko sibye ko twebwe n'ubu ngubu muri radio Rwanda ntabwo uvuga ngo nkorera hana aho byaba ngombwa ko hakorera habaye ikibazo uragenda ukakora hanyuma icyo gihe nyine tubwira ukuntu situation ari meze uvugira bwa mbere kuri mikoro ariko noneho wogeza umupira wari umenyereye mikoro ariko ukora ikiganiro cyo kwanima wanima ariko no ugiye kogeza umupira ugiye kujuvuga izina ry'umukinnyi ugiye kujuvuga ibirimo kubera mu kibuga icyo gihe byari bimeze bite ntago byagoranaga kuko abo bavuga ko ari bakuru banye mu itangazamakuru bo bari babimenyereye barambwiraga bati ugomba kuba ufite mbere na mbere liste
iriho ama nimero y'abakinnyi birakorohera cyane kureba muri mu kibuga ukabona nimero 10 ugahita umenya ngo ni runaka uwo muri ikipe bo bafite liste ugahita urebaho sinagize ubwoba ntabwo nigeze ngira ubwoba kuko nari maze nkafi nk'amezi nkangahe n'ubundi nkora kuri antene antene yuba waramaze kwimenyera no kuvuga ngo n'uburyo ubuvuga ugahita ariko wibwira mu mutwe kurimo kubwira isi yose kureba mu maso ku buryo ntabwo byo bitinda no kumenyekana cyane keretse uramutse bifite ikintu ntabwo byo binatinda no ku no kubimenyera keretse uramutse bifite ikindi kibazo gusa upfa kumenya kwitwararika ukavuga uti aha ngaha ndimo ndabwira isi yose ngomba kumenya kwitwararika ngomba kumenya ibyo mvuga ngomba kumenya gukora nkumbwira nkubwira abantu benshi cyane bamwumva kandi ukagomba kubabwira ibintu bizima hanyuma mu kanya gato turinjira mu gace twise utuntu n'utundi naho tumenya byinshi mu by'abantu babibaza ku muntu runaka tuba twakiriye kuri Yago TV show hanyuma urugendo rwe rwo kogeza umupira rurakomeje urutangire kuri Stade Amahoro ariko noneho bibaye binini abanyarwanda batangiye bajye bibaza uwo muntu ufite ijwi rimeze gutyo utangiye kujya kogeza imipira ikomeye utangiye noneho gusohokera n'igihugu ukajya kogeza imipira iri hanze y'igihugu urugendo rwakomeje rute bo sinzi urugendo uko rukomeza muri bene ubwo buzima bigeraho bikaba kazi ka buri munsi ariko hakabamo wenda nk'ibikumarika cyangwa se bigo bikuguma mu mutwe urumva icyo gihe cyacu dutangira nibwo urwanda rwari rutangiye kumenyekana mu mahanga rwari ruvuye muri genocide ari bwo rutangiye no kwitabira imikino mpuzamahanga urumva twabonaga amakipe yo hanze twabonye za Cameroon tubona za Uganda muzi mikino agiye yamamara nk'urwanda n'Ubugande abakini nka ba Jimmy Gatete bagakomerekeramo ngira ngo ni imipira agiye yamamara cyane muzi umukino wahuje urwanda na Nigeria abastari benshi Nigeria bagifite n'abakinnyi benshi babaga bazwi n'abanyarwanda bashaka kumenya nugasanga n'umuntu waturutse kure hashoboka yaje Kigali azanywe no kureba n'umukinnyi witwa Martinez gutukina muri Inter wo mu Nigeria ugasanga umuntu avuye iyo bigwa aje kureba umuntu witwa Nwankukanu ukina Nigeria ukabona umuntu avuye ikantarange avuye kure aje kureba umuntu witwa Alexandre Song wa Cameroon aje kureba Samuel Eto'o abo nabakinnyi benshi baci mu Rwanda ariko ubwo natwe twabaga dufite abastari b'abanyarwanda bakinnyi abo nka ba Jimmy Gatete abo nka ba Bizagwira Leandre nabandi ni ukuvuga ngo urugendo rubari rurerure ariko ufite ibyagiye bikumarika cyangwa bikuguma mu mutwe nk'ibyo ngibyo dutsinda nkagana hano mu Kigali amavuba atsindagana atsinda Nigeria ngira ngo nibyo nyankunda kubwira abantu nta kipe muri Afrika ikomeye umukinnyi witwa Jimmy Gatete atigeze atsinda igitego ibintu nk'ibyo ni rwo rugendo cyewe nakubwira noneho na nyuma ukagerekaho kugenda uherekeza ama ekipe mukajya hanze bihugu byinshi ukaba warabibonye ukaba warabibonye ni naho na experience cyangwa se nararibonye rikomera kuzira naho ngaho nta bindi nta rundi rugendo rudasanzwe nimuvuge ngo we ntubyite ngo ni urugendo nk'uko waca mu bwato mu ruzi ntubigire ibintu bihambaye n'ukumenyera akazi nk'uko uzi kubyuka ukajya ku kazi kawe ka buri munsi uyu munsi bakakubwira bati ejo urajya gukorera mu majyepfo ejo bundi ugiye gukorera mu majyaruguru ibintu nk'ibyo byose unyemerere rero twinjire mu gace k'utuntu n'utundi reka tumenye umukino mpuzamahanga wa mbere Marcel Rutagarama yogeje ndabwibuka sugira ngo nzi nkeka ko ari rwanda na Nigeria ku mahoro cyo gihe harimo nyina ariho nababwiraga Jimmy yatsinze Nigeria igitego byari eliminatoire cyangwa yaramajonjora igikombe cy'Afrika cyabereye muri Tunisia muri 2004 ariko ubwo urumva amajonjora atangiye za 2002 na 2003 naho ngaho nahuriye na Ghana mpuriye amahurira na Nigeria mahurira na Uganda urumva ni imikino myinshi cyane amavubi yakinnye kugira ngo abone kujya muri Tunisia akenshi ntabwo umunyamakuru akunda kugaragaza amarangamutima ye kuri ekipe afana ariko ntibiba bikuraho ko nawe ari umuntu
mbere yuko ubu munyamakuru wabanje kuba umuntu bivuze ko hari giye wogeza umupira cyangwa wogezaga umupira ariko n'ufite amaranga mutima yawe reka tumenye mutuntu n'utundi match wogeje ariko ikakuryohera ikakuryohera mu buryo bwo kuba harimo equipe ufana urimo urogeza uwo mukino yewe equipe ufana yanatsinze ngira ngo ne nayo mavubi n'amavubi niyo yakomeje kunza mu mutwe kuko nko kuri iyo match ya Nigeria ntabwo twari tuzi ko twabona igitego muri Nigeria tugira amahirwe Jimmy Gatete arabidukorera ku mahoro nubwo ari nabyo byabaye n'inzira yo kutujyana mu gikombe cy'Afrika kibabaje nuko nyuma yaho nta amavubi yongeye kujya mu gikombe cy'Afrika ariko ubundi ukurikije icyo gihe ukuntu yari ameze yarayo gufanwa twese twararebaga tukayakunda bitavuga ko ubu ngubu nayanze ariko n'icyo gihe twese niyo numvaga nibonagamo cyane kurusha izindi kipe ni wowe wawogeje narawogeje na mugenzi wanjye yivebo cyane kuko yogezaga mu giswahili nkugeza mu kinyarwanda icyo gihe waba wibuka amagambo akoresheje Jimmy Gatete atsinda igitego nibuka ko navuze nakoresheje ko afashe icyemezo nakoresheje terme ngo afashe icyemezo kuko uribaza umukinnyi uturuka mu ba gatanu cyangwa se muri centre mu kibuga hagati agacenga abakinnyi twari tuzi bitwaga ba Yobo baba defenseri bakomeye cyane agacenga umuntu umwe agacenga babiri akagenda aziko agana muri box cyangwa agana aho dukunze kwita mu rubuga rw'amahina akagenda kinjiramo agahita agashota umunyezamu ntamenye ahana igitego giciye icyo gihe nakoresheje terme ngo afashe icyemezo niyo terme nibuka nakoresheje hanyuma rero reka tumenye mutuntu n'utundi umuntu wagufasha ukuboko wakurandase cyangwa se wakuyoboye mu gisata cya sport aho ngaho noneho nawe ukaza kuvamo umuntu w'igitangaza kuko uyu munsi impamvu nkoresha imvugo ngo umuntu w'igitangaza uyu munsi izina Marcel Utagaramu ni izina rinini muri mu gisata cya sport ni izina rinini mu banyarwanda ni izina ryahaye ibyishimo abanyarwanda binyuze mu ijwi rye reka tumenye umuntu waba waragufashije muri kariyeri cyangwa se muri uno mwuga nabona kubwiye nahasanze urumva twakoraga turi batatu yarije Yves Bucyana Kajugiro Sebarinda ni ukuvuga ngo babiri twari mu Kinyarwanda dufite n'umwe mu Giswahili icyo gihe urumva ariko kubera ko baba bari barantanze mu itangazamakuru nibo bafashe akaboko ari babiri baranyobora twawenda no kwa mbere byakunda rimwe na rimwe tugakora n'amakritike tukavuga tuti byagenze twakoze gutya na gutya buta twakora gutya na gutya twakunaga kugira akanama kacu ko kwinegura gutyo ni ibintu bisanzwe ariko nabo ngabo babiri bafasha akaboko muracyabonana turabonana n'abantu bawe n'abantu banje bya hafi rwose rimwe mu ijambo cyangwa se amagambo abiri akomeye ushobora kubwira umwe muri bo cyangwa se bose nayahe ukubabwira nti mwarakoze bose uko ari babiri hanumwe ntandukanye bose iyo nshatse kugira uwo mpamagara namuhamagara naba mfite icyo kunywa tugagisangira nabo iyo bankeneye nuko nguko turahamagarana cyangwa se tukandikira nabo ngo ikoranabuhanga riba ryarabikemuye ushobora kumara igihe wenda mutabona n'amaso ku maso ariko kuri telefone muravuga murabonana kenshi muri kariyeri ya Marcel Utagaramu nuhe mukino yogeje uramubabaza sha kibazo gikomeye umukino nagiye muri twagiye amavubu yagiye muri Cameroon aho bitagarwa ni mu majyaruguru ya Cameroon tubanze igitego ekipe ya Cameroon nyuma baragitwishyura badushyiramo n'ibindi undi mukino nibuka ni umukino nageze muri Nigeria nogeza tugiye gutera amavubu agiye gutera corner noneho birangizira iyo corner ivuyemo igitego Nigeria yatsinze amavubi nta nyine nawe ibyibaze ngo amavubi agiye gutera corner sibo Abdul agiye gutera corner abitwa bakatauti barazamuka bose bari abadefenseri baje gutsinda noneho umudefenseri wa Nigeria icyo yakoze ni kuhindukiza gutya no mutwe awutera nawe awugeza muri centre wabo awuteye muri centre wabo umukinnyi ukina hagati cyakozeho nawe yakoze amano ahereza umukinnyi witwa Obafemi Martins
Obafemi Martins ni umukinnyi wakinaga muri Inter de Milan mu Butaliyani yagiyeyo bamuguze ari umuntu uje gusimbura Ronaldo bita bakunze kwita Gifaro wo munya Brazil Ronaldo original uribaza umukinnyi wakiriye gihe wari uje gusimbura Ronaldo nukuvuga ngo yari umukinnyi wo ku rwego mpuzamahanga icyo gihe mu gihe nahugiye mvuga ngo Corner abakinnyi noneho abanyumvaga kuri radio bumvise mvuga ngo Corner y'amavubi noneho bumva nogeje igitego bo bahita bibwira ko ari amavubi atsinze byabaye mu gihe gito cyane ku buryo bakinnyi umupira w'aba professionnels nange babikoze ku buryo bwihuta cyane niwo mukino wakubabaje wogeje urakubabaza arambabaje cyane umukino nange ndabyibuka muri kano kazi waba warigeze ukaririramo urugero wenda akagira ikintu kikubaho ukarira marira agatemba Marcel uzagaramo kihanagura sha negaki cyane rwose no kurira bimbaho gake cyane byabaye ryari rero muri kano kazi ntabwo byigeze biba ntabwo nibyabaye biturutse kuri sport byagenze bite kugira ngo bikubeho muri kano kazi habwo kurira mu kazi sintibirambaho ntabwo birambaho kayahinda ko ndakagira no umuntu ariko ntabwo muri sport cyangwa se mu itangaza makuru ntibirambaho ko narira ndi mu itangaza makuru mu gihugu cy'u Rwanda reka mutuntu tuntu tumenye equipe Marcel utagara amafana amavubi nayikubwiye faramavubi ntabwo peri reyo kiyo oya izo sinzizi ntabwo nzizi z'amavubi hanyuma rero uwitwa Tijara Kabendera twaganiye nawe aravuga ati buri umuntu witwa Marcel Utagama n'umujama wanje niyo mvuga yakoresha n'umujama wanje ari mu bantu bamfashije cyane kugezana n'ubu ngubu ari mu bantu bamfasha akaboko ari mu bantu tuganira ibintu byinshi kugezana n'ubu twa twakwije tukaganira tuti akazi biragenda akazi duhindura ibi dukora ibi ngibi tugire gutya umuntu nka Tijara Kabendera wamuvuga iki byakubwiye n'ukuri mbo kuko yaje agasanga ndi mu kazi namutanzemo mufata nka mushiki wanje rimwe na rimwe kubera uburyo na wasabana nkamufata nkaho hari nabazi ko wagira ngo turi nk'ababyara babonye ibintu nanyikoraho nange byumwe ushobora kuba namubwira ariko biba ari mu rwego rwo gutebya kugira ngo kwa kundi bavuga ngo yusetse rimwe kabiri ngo ubuzima bwawe babwiyongereho imyaka ingahe nta kidasanzwe tuba dupanga n'ubujama unyine ubujama namwe murabwumva n'ubucuti bushingiye ku kazi no kwisanzura naho no kuba dushora kuganira kugira ngo tunisekere ntago mu bantu numva nagerana ikibazo nawe ntago we mu bantu numva nagerana ikibazo we numva atabamo usibye ko n'undi muntu wari wese byagorana kugira ngo uzumve nagiranye ikibazo n'umuntu ntabwo bishoboka Marcel Utagarama rero impano yo kuba umunyamakuru yabayikomora kuri nde mu muryango hari umuntu wari urimo w'umunyamakuru cyangwa ni impano y'Imana simbizi ntanje byarangwiririye njya mvuga ngo byarangwiririye nta yo wenda iyo nza kuba mfite abantu benshi narokoye nkagira iyo jenoside ngira neza nkagira abantu ndokora wenda nkageza kugira wenda nkagira wenda nk'undi muntu wabayemo umunyamakuru twanari kuvuga wenda ngo iwacu dushobora kuba turimo dufite impano y'abanyamakuru ariko y'ubunyamakuru ariko ubu ngubu kuba ari njye nyine uhari nkaba ari gendo umunyamakuru muri urwo rugo rwacu sinakubwira ngo ni impano ihari sinakubwira ngo ni impano sinakubwira ngo iranaha n'ibinanahari iri mu rugo iwacu sinabyo naho nashingira mbyemeze akazi hari giye karenga kuba akazi kakaba kuba ikintu nyine ukunda cyane ku mutima wawe byatangiye ari akazi ariko igihe kirageze none ukumva bya bintu utabikoze wababara reka tumenye nka match wenda batigize bakoherezamo ku gitangazamakuru wakoreraga icyo gihe n'icyo ubu ngubu gikoramo n'ubundi ukumva urababaye kuki batari nge bohereje muri ino match ngo nge kuyogeza by'imipira byo ubu ngubu ntabwo gusa itangazamakuru ryo n'ubundi aracyari kunda by'imikino byo kubera ko haje abana bato cyane barumuna banje barahari babikora sanaho ntakibikora cyane ariko ubu nibanda mu rubyiruko rw'u Rwanda kenshi tuba twagiye nagiye kuri tere mu cyaro ndabikunda pe ku buryo mba numva ntabwo sinakwinubira akazi niyo wenda ntagakora cyangwa se ntagakoze uko bigomba mba numva
hari ikintu ni cyangwa se yo ntagiye ku kazi tuvuge wenda imvura yaguye usibye ko bitajya binabaho iwacu ntibibaho umukoresha nkoresha ntabwo bijya bibaho kuvuga ngo sinagize ngo wakwitwaza ngo imvura yaguye imodoka zabuze ntabwo mu kazi giye wibice kintu sinkigira niba ari imyaka ngeze musimba mba numva gyewe ngize ahantu nkunda akazi ku buryo no mu mutima wanjye mba numva iyo mfite ibintu byinshi mba ngomba kubikora niba ngomba kujya kuri tere mu murenge n'uyu mu karere kanaka mba numva ngomba kujyayo simba numva ntagarukira mu nzira mba ngomba kumva shizwe ariko numvise ikigano cyanjye kirimo gitambuka kuri Radio Rwanda iyo kirimo gitambuka naragifashe narakirangije ku editing nabikoze neza kikatambuka niyo mfite n'umwanya ndaranacyumva nkakirangiza kugira ngo numve aho nakoze amakosa ibe ngombwa mbe nakigira mbe nagikora na nzamenye ubutaki nzakosora iki nibyo ngibyo naho ngaho numva nkundira umurimo mwuga wanjye ibyo wize nibyo ukora inkurikije igihe bimazemo numva n'amahugurwa nabonye numva imbeze nk'uwabyize ibanga rikomeye wakoresheje kugira ngo uyu munsi izina Marcel Rutagarama riba ari izina rinini riba ari izina udashobora kumva mu bintu bibi ahubwo umuntu yarevuga kumva ni izina wamenye ku kintu cyiza ni irihe banga sijya nemeranywa n'abavuga ngo ni izina rinini ni izina risanzwe nta bitangaza ryakoze nta imbaraga zindi ndibonamo rwose mujye munanambabarira kenshi kubuvuga ngo ni izina riremereye sindi gitangaza hari abandi banyamakuru benshi babayeho bagize amazina kundusha muri Radio Rwanda haciyemo buriya abantu benshi cyane bagize amazina akomeye cyane nuko wenda bishobora kuba bituruka ku myaka mama mufite ariko ntabwo ugewe sinjya nibara mu bantu bafite amazina akomeye ariko gusa nsanga uburambe mfite mu kazi cyangwa se uburyo mwebwe wenda mumfata nuko bishingira ku kuba na wenda narakoze akazi kanjye nkagakorana n'umurava nkagakorana n'imbaraga nyinshi cyane ku buryo mba mvuga ngo naho ubu nakareka mba numva ntacyo nishinje nagitoye ereri waba warakoze muri kano kazi wenda ishobora kubirenze imwe cyangwa ari ebyiri eshatu ariko imwe udashobora kwibagirwa uvuga uti hano hantu nakoze akayereri kweri kari mu tuntu nashobora kwibagirwa tuba duhari tuba ari twinshi ariko biragoye kugira ngo ube wakwibuka ngo nakanaka kuko ibintu by'itangazamakuru ntabwo uzabihisha ngo bikunde ni ibintu bimeze nk'ibibera hano mu kibuga mu mupira ntabwo ari ibintu uvuga ngo ndajya kubikorera mu ntuza ngo mbihishahishe niyo wagerageza kubihisha nibikunda niyo wagerageza gukora gute ntibikunda ni ukuvuga ngo ereri ni nabayeho mu itangazamakuru akenshi ni ereri bishobora guturuka nko ku gikoresho ufite kwa kuntu ushobora kujyana rekoda wagera kuri tele wizeye ngo wararitse abaturage uti nzaza uyu munsi wahagera wenda kubw'ibyago ikakuzimana cyangwa se ikaba igize gutya igize ikibazo ariko ubundi nicyo cyakwitwa yerere cyo cyitwa yerere ariko mu itangazamakuru abizi ko iyo bidaturutse kuri wowe akenshi murabizi ko dukoreshe tukuze gukoresha imvugo ngo ibyuma ntibigiye inama akenshi ni iki kintu uba wita ko arerere ariko ntabwo abarere abari kosa ryaguturutseho niyo rinabaye mu mutima ukomeza kumva gusa ikiba gutera isoni no kuvuga ngo abo twari kumwe barambona gute ni nkuko waza ko mpiye mikoro watangira kuyimpa twagera hagati ukabona irazimye icyo gihe yatewe n'ibyuma ntayo nzi rwose kuko nta muntu numva sidato ku muntu mu buzima bwanjye sinanabikunda ntibirambaho numva nta kosa nakoze rishashoka ko ryaba rihari nkaba ntaryibuka ariko riramutse rinahari n'uwo naba nararikoreye wese akakaba ari akanya ko kugira ngo mubwire nti mbabarira hanyuma mu bugimbi bwawe turakosa dukora utuntu twinshi ariko hari akaba kadashobora kukuvamo nakahe kantu wakoze niyo wibutse uvuga uti ngende umupapa w'abana batatu n'umudamu umwe wiseke vuba ariko n'uwo ndi umugabo kari akantu naragakoze ni nka kera
hari utuntu twinshi cyane iyo umuntu ari umwana kwa kundi bagutuma nko kujya kuvoma wagera ukikinira umupira ugashiduka nk'iwanyu baje kugushaka ngo baze ngo wenda ngo murahuruza nyamazi bakagusanga ukina umupira noneho byabaga ikibazo iyo umwana mugenzi wawe akubwiraga ngo dore mama wawe ko byabaga ari ikibazo utarajya kuvoma nta mazi wenda ukina n'umupira wayahishe wenda ngo ubu yafite akajerekani kakaba karacyari vide ushigaje urugendo wenda rw'ibirometero nka bitatu ngo ujye kuvoma bakagusanga ukina umupira byigeze kumbaho ngira ngo byanarangiye bigeze nimugoroba mukecuru atibwe nahanga tuvugane arazicishura cyane nako ngako ndakibuka karabaye imuni nyinshi warakubiswe mu buzima bwawe wabaraze kubitiwe iki wabaraze kubiswe ryari no kera no ntabwo ababyeyi ba kera bahanaga cyane twabaga rutunyafu tunyafu tw'amafuti nka dutatu ntabwo barenzaga bagezaga kuri dutanu kukabuno two kukubwira ngo wibagiye kujya kuvoma wivuye kwiga urakererwa tunyafu dusazwe gusa hanyuma tugana ku musozo hari aba tugana ku musozo mutundi n'utundi reka tumenye kano kantu ubundi Marcel tugarama anywa iki anywa koka akunda fanta yitwa akunda kinyobwa kidasembe kitwa koka nta karukoro unywa shangaheruka hashize imyaka 10 na nigeze kukanywa ariko gere byago ndarwara muganga arambwira ati rero hagarika ariko ubu ngubu nkunda koka ushaka kunsengera wangurira koka cyo warwaye iki ba birangora kuvuga uburwayi ariko no uburwayi nkomora kubikomere nagize muri genocide tugana ku musozo dusoza nicyo kibazo cyanyuma Marcel utagarama mu buzima bwe cyangwa mu bwana bwe yabarigize arwaraho imvunja oya ntago byari gukunda iwacu wacu aho uko narezwe ntago byari gukunda hazo nigeze ndwara hanyuma rero abajene bifuza kumera nka Marcel utagarama bari hariya mu rugo birwa bakumva muri mu kiganiro rubyiruko rw'u Rwanda bavuga bati ngiye ndashaka guhura n'uyu mugabo ndashaka kumera nkawe ngiye kuzajya kwiga itangazamakuru kugira ngo byibuze nzamere nkawe hari ubutumwa wabagenera cyambere ni ugukunda ibyo ukora ubishaka nako ni ugukora ibyo ushaka ubikunze nicyo kintu niyo nama nkunze guha abo bajene cyo cyambere cyakabiri itangazamakuru ntirigira amafaranga yandi menshi nuzaza mu itangazamakuru uvuga ngo uje gukira bizakunda uzabimenye ko ari ibintu koje uje gukora nk'umuhamagaro kuko nibiba ngombwa ko dukora amajoro ukaba wanakarara ukageza mu gitondo icyo gihe rero no urizamo uzi neza kuzahura n'umukoresha ushobora kuzagukoresha akaguhamagara saa munani z'ijoro ati havutse inkuru bangu kuzo uyikore ubwo ntabwo uzaba uri mu itangazamakuru uzabimenye ko urigiyemo ari umuhamagaro itangazamakuru ni uko nk'uko rikora nta kuvuga ngo ndigiyemo nshaka amafaranga yo gukira ndigiyemo nshaka natwe ubuzima wenda twakoze dushobora kuba dufite uburyo twakoranye twakoze wenda niba ari ukuzigama ushobora kuba wenda kabyite ko ari ukuzigama ariko niko kazi utazagira ahantu uhurira na kese irimo amafaranga niko kazi utazagira umuntu uguhamagana ngo ngwino nkuguriza amafaranga uzamenye kugiyemo ugiye kwiyuha icyuya niba ari umuhogo urcyaze niba ari ikaramu ukore ku buryo udashiramo umuti niba ari computer ukore ku buryo utarwara amaso ukore ku buryo utarwara urutirigongo ariko nanone nabwo nibuke kuko ubu ngubu haje indwara zitwa za stroke nuhugiramo nanone ntiwiyibuke ngo uruhuke ushobora kuba wagira ikibazo ndumva arizo nama nabaha ubundi ni ugukunda umwuga cyane itangazamakuru risaba kubikunda ikintu wumva tutakubajijeho cyangwa twagombaga kukubazaho tutakubajijeho abanyarwanda bari bakeneye kumenya shako numva wabirangije byose wabirangije nta na kimwe wasize reka tugushimire cyane kwemera kuganira natwe murakoze cyane